Kuwa gatanu ukwezi kwa mbere 26/2024. Uyu ni umunsi wa 26 w'umwaka. Muri kumwe na Apostle Dr. Paulo Gitwaza. Isezerano ry'umunsi. Wiri n'abantu basebya so wawe mu mwuka kuko umwanga abakwanga nawe. Gitabo cya Yohana gice cya 15 ku murongo wa 23. Ngunyanga abayanze na data. Umuntu ndazakubeshe ngo aragukunda ariko akanga so wakubyaye. Umuntu ndazakubeshe ngo ni inshuti yawe ariko akaba ari inshuti ya so, akaba ari inshuti ya nyoko. Uwo muntu igihe cyose ntaba ari mwiza. Noneho no mu buryo bw'umwuka umuntu yareka kubwira atari ko wenda gukunda ariko so wawe mu mwuka simukunda, mama wawe mu mwuka simukunda, uriya ni mubi. Uwo muntu uza gusebya wakubyaye mu gakiza, uwo muntu uza gusebya uwakuyoboye, ugufasha, ugushigikira, umuhungire kure kuko uwo muntu ntabwo ari mwiza, ariko uri umuvumo w'ubusa kandi akifuza ko nawe uwo muvumo ukuzaho. Umenye ko uwo ndawahuriye nawe kuko so mu mwuka yarakubyaye ariko uwo ntiyamubyaye. Rero umuhunge, umuhungire kure. Yesu aravuga ati unyanga abayanze na data. Ntiwavuga ngo ukunda Yesu hanyuma ngo wange Imana, ntiwavuga ngo ukunda Imana hanyuma uvuge ngo nanga Yesu cyangwa nemera Imana sinemera Yesu. Ububeshya. Umuntu wese uzabikubwira uzamuhungire kure. Mana ndagushima ko umuhaye kwirinda abantu bose basebya se mu mwuka, yaba ari no mu mubiri ndetse ahubwo umuha imbaraga zo kubigizayo kure, kuko uwanga se nawe abamwanga. Mu izo mbaraga niyo kuraje yo kubikora mu izina ryawe. Amen.